Mushaka Bari mu yawe. Mushaka iki koko? Kandi ibi byana nibyo bizatuma Ushaka ko intebe ni iyawe. Nibyo bizatuma Ubu naranjye ngo munyogoshane no muri abanyamahane, ntabwo ngiye. Njye nkiyogoshera i Kigali. Va kuri iyo ntebe. Ntabwo nigegera nkizi iyo ndetse. Kiramubise kiri. Iki cyagukubise ubu nkubitiriye icy'umwana, abakiriya banjye mujya gutuma nanjye nacikaho kubera mwewe. Nawe rero wa mugore, twogoshe tuve hano. Njyewe nogoshe mu Rwanda ni Kigali. Ma. Bari kukwakura. No muri Amerika nogosheyo. Mu Buhinde, muri Leta Zunze Ubumwe. Baje kunshikira neza na hano ngo Uranyogosha ba. Akabisi, akabisi hano ubumareho hano inyuma unconge nka gutya, uzana akarongo nka gutya, nurangiza ubundi undeke nziterere kanda. Izo nyogosho zose ndazimenya. N'ahandi uranyogosha gute? Weho ndakogosha inyogosho urashaka yose. Na Suzuki. Wiyogoshe, wiyogosheshe. Ndayokogosha. Daihatsu. Iyo ushaka yose. Daihatsu ni nziza, ukuntu ugendaga abantu bose kukuvuga. Ari nawe original imenyaga kuzo. Aba mwiriwe. Aba. Ye. Aza mukanyogoshara. Uje kuyogoshesha? Eh. Uretse. Kanguka, ndi kwihuta. Bura nzikogosha, ndabimenyaga neza cyane. None hano nje naza utazi kogosha, naza hano. Nje nogoshe Uzi benshi. guconga? Guconga. Eh. Ibyo gusa. Burare rero, reka mpite nkugirira neza. Ese ko ugiye kunyambika igitenge n'agatambaro kakandi? Oya, iki nicyo gitumaga imisatsi kiragukwiraga hose, imisatsi ntikuze. Kunyogoshe neza. Ahubwo Mabuja. Njyewe nogoshe henshi mu Buhinde, muri za Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho hose nagendaga ndahawugosha we. Unyogoshe neza. Umva, hajya ushaka iyihe nyogosho? Ntanakubajije neza. Shaka katiruwa kweli. Katuruwa. Kweli. Katuruwa kweli, ako ndakagushonga bya nyabyo. Zana. Iki si? Doze imashini yacu. Katurebe. Imashini Ibyacu. yanyu. Duha ibyacu. Imashini Nyogosha ni vuba iyanyu. mwigende. Ni iyacu nyine. Duhereze ibyacu. Kubera iki? Zana. Mwareka se nkamanza namurangiza. Ese muranyogosha muri Yaje batanu? gufata iyawe. Yaje gufata iye. Buriya bigiye kuba noneho ibintu biri sérieux. Ese muranyogosha muri Mumereze nanjye bangahe? n'ibyanje ngo amusohore Nge- ibyanjye. Mwenda ariko Musohore namwe ibyanyu. Kugira ngo Ubwo niba ari ibyo ngibyo mugiye kwigira. Njyewe Kandi buriya nakwigendera. Ibyanje ngo ngire Ndebera noneho bananyambitse n'umufu. None sibanze ko mwogosha kandi nje ari njyewe Ese mwogosha. bibatangiye ni ibiki wa mu mudamu? Umva rero, buri wese umwanzuro ngiye gufata, agiye kugira abakiriya. Baba bazi kogosha. Umva umva. Kunama. Kunama wamugenga. Ariko nje buriya muri kubona ndabayanje. N'ibintu muri kunkora. Mera neza ariko. Ibyo mwashatse, buri wese agiye kuja aragira akamashini ke Akaba bantu n'abakiriya basa. be. Aba bantu basaze mwa bantu. Kuko ibi bintu ntabwo byumvikana, kanze mpite mpamagara. Kanze. Unamani. Ese ayo mazi ugiye kumenaho nayi? Nase bari kumenaho n'amazi. Ndebe. Ariko se aba bantu ariko barasaze. Wa mubyeyi we wareba. Koze karajyaga no mu mutwe. Urebe ibi bintu bankoze mwa bantu. Ni Donata turi kuvugana. Oya, ndebera. Nase ko mukiri kumenaho amazi? Akusa babanura. Wajya ugende mu mudugudu hose Yesu bwibi. no mu kagari, uvuge yuko Kanyinda ari Unama hano nkwereke, unama hano. igiciro cyiza, abakiriya nzaje n'abashiramo na poromosiyo. Uwiyogoshesheje kabiri wanje, ubwa gatatu nzaje ndamuha lifuti. Igenda ubambwirire baze. Noneho n'ikimenyimenyi, nawe uhita uza mpite nkogosha, ndi kogosha nkanabafurira mu mitwe, ibintu ni sawa. Ngagira vuba unyarutse. Hari n'abandi wari uzi bagiye kwiyogoshesha ahandi, abo bose bazane. Muramanaguza n'imyenda Iyi nje zanjye, ndashiramo muzane ibyo ndihanaguza. Njyewe navuze ngo buri wese agiye kumenya ibye, ugiye kureba abakiriya bagiye kuza hano. Umva murayumva. Ngo uraduhima. Hari ikibazo. Ehe. Ambe nicaye mbategereze. Umuntu wari kunyogoshe neza utyanye. Umuntu bamukarabije no mu mutwe ari kumva ukuntu ari kugira. Oya, yahita ipfa. Ipfa si kuberi. Harimo ibijyanye. Nawe wabo Jyanye si nibyo murogoshe. Haza 100 haza 50. Nta muntu uzigera akora ku mukiriya wawe. Ahora. Aba bantu banyogosha nkivira hano mwa kureba ukuntu kubera abanzi w'ubuhanga. Batanga. Niyo si mwogosheraga ngayo. 1000. 1000 si ninde wakibana ibintu mu nkore. Uraduhangana. Yabasenka. Ntabwo tudefirisha. No kugukarabya mutwe ntago ari senkani ngo uraduhasenka. Jewe ndabasenkani nimba muteye ishaka muvuge nigende. Buretse. Ni igice cya 50. Ntacu. Kaye munyogoshe vuba ndagiye. Muze tugende. Urakaraba nkawe. Ntaraba. Ma. Mwakwihuta ko. Ubonye ubasize. Nabayo kabiri yogoshesha. Bahageze. Aba bose ni abakiriya bawe. Abana abakiriya baje Twogoshaga neza. Kanze mbereke mube mwicaye na hano. Wakunda ukamfubika mube mwicaye hano. Mwicare. Wakwiyize. Oya ta. Ngwino hano. Oya ndaje kuruyubatsa. Muze mwicare. Hano nibo batuzanye. Abantu batuzanye Waza. Baranategurana nabo baraduha na poromosiyo. Uzi kogosha. Ntabwo imashini kwa mama zivugaga. N'imashini nazizanye nshasha. N'agasokozo. Ewe we n'agasokozo byose. None mwanyogoshe. Naje mbere. Ari Oya. Ntabwo ari Uranyogosha. mwahava. Jewe nitangiye publicité yuko abakiriye ngomba kubashakira. Genda. Muje kogosha uwanyu. Mugende mufate Nta nubwo uwanyu. akizi gufata Mujye imashini gufata ikibinywa. uwanyu. Mujye gufata uwanyu. Oya muje gushaka abantu. Muje gushaka abanyu. Jewe navuze Mutuvane yuko imbere. ndabogosha neza. Bino byana undi ni ibyahe. Ibi byanase. Umva ntabwo Va ku mukiriya Ako kantu Va ku mukiriya. Nje kogosha uwanyu. Hariya. Bitaye umukiriya wabo ngo Buri wese ni umukiriya, ni abakiriya babakiriye n'abanje. Ubwo murayumva. Nubwo bazi no gufata imashini. Barabimenya gasi. Imashini Jewe buriya nogoshe he? Uzi ahantu nogoshe. Sibambwira ngo wogoshe ngo no mu buhinde. Njyewe ko ndatangira kuvuga. Mugire vuba, mugire vuba. Reka manze mbahe ubuhamya bw'ahantu nogoshe he. Njyewe nogoshe mu Rwanda ni Kigali. Ma. Bari kukwakura. No muri Amerika nogosheyo. Mu buhinde. Muri Leta Zunze Ubumwe. Baje kunshikira neza Uranyogosha akabisi, akabisi. Hano ubumareho, hano inyuma unconge nka gutya, uzana akarongo nka gutya. Nurangiza ubundi undeke nziterere kante. Izo nyogosho zose ndazimenya. Naho uranyogosha gute? Weho ndakogosha inyogosho urashaka yose. Nasuzuye. Wiyogosheshe Daihatsu. Iyo ushaka yose. Daihatsu ni nziza ukuntu ugendaga abantu bose kukuvuga. Ari na original imenyaga kuzogosha. Na za original ndazimenya. Uranyogosha Daihatsu. Gira vuba kanyi. Kaze ngire vuba. Gira vuba wowe ni wowe wanje, ni wowe wanje. Siko na gitambaro wamaye. Igitambaro. Cyo kumfubika. Wakuramo ahubwo icyo kigofero nkakogosha. Utabura ibyitwazo. Ugayifata siniyawe. Ma wadutiriza agasokozo. Inde? Tutiza agasokozo. Inde? Agasokozo. Ngo bagere gute? Niyo wahena ugahenura ntako naguha. Niko nabaye. Ntusura utagize utamfubitse. Zana ngufashe imashini. Munize mwa. Ushaka icyo gupfunda. Akuza tukagwa twakanyamo. Aho kukagwa twajya tukakanyamo kakuzu. Niza ntandabapakiriza. Kafite imashini cyashara. Mugumana tukavaho. Ma wibashe. Suyimenyiswa yabona yo kuyiri. Kutaka Nanjye nyifashe nk'amagi. Uranyogosha ziri ku ngwa hose. Ndakujana hariya hepfo ngo ukarabe. Iyo nahaguruka amazi turayafite. Kamaguru. Ma ushaka icyo amazi? Bamuba muretse ariko namwe. Uretse rata tugufashe. Amazara yabasabye ntabwo turi defiri. Uzane guca rata widefiri yogoshe. Namutuba Ahita aba muri saro. Uri kwirata. Uri kwirata mwa. Umva, kamwereka uko twamuha. Kamwereka. Dore amazi ongera umwongere. Ago twaguha ndo ngaya. Aga niko twaguha. Ariko ibi bibya n'ibi bintu koko. Amazi twaguha ngaya. Nababwiye ngo munyuze ku mazi muhite mudefiriza. Abacabivuga. Ndabaha n'umuti. Muha amazi. Enda. Fata amazi. Fata amazi. Fata. Ariko koko ibyo ni ibi. Wowe kwanza kudutiza. Fata ngaya. Ibyanwa byawe ni ibinyamujinya. Buriya uzi ukuntu bibaga bibi. Ndavuga nkagenda Uyu muntu ni uyu yogoshaga mu Buholandi. Muradufite Buraduhuruje none ariko anga kugira ngo twogoshe. Ariko mureka ndogoshe. Mwareka zigiye kubogosha. Inyogosho zose mushaka sinda zibakubitira. Ema dutiza agasoko. Nase ubu naje mu bukwe ryari ko bari kumpamagara ngo ngende. Dutiza kano gasoko. Iyo mashini yawe iri kujyana. Mashini yanje uri kubona ni original nibwo nayizanye. Nta n'umuntu yari yakwa. Ma dutiza. Bari bagize gute? Dutiza agasoko. Umva imbere. Ntabwo turakagarura. Turakagarura. Nakijana hano. Muri iryo bondo mu nzira. Bayinyogoshero Nawe wagira. kuri muri salo uri kurwana n'abantu usanze wo kubera. None se ari kuza kunyigira. Ariko rero nawe ntabwo wasokoza. Ntabwo wasokoza. None Kamanza gusokoze kugira ngo ngushire. Umwogosha aba abereye hi. Reka rero Zukuza ukanansokoza. None se ufite n'amakaka. Ma. Ndayigisha siko. Utize kakandi kahano. Amenyo. Ibintu byanyu ndi kubona nagaho. Ntabwo Byanyu ndigende. Donata nanjye ndigende. Oya buretse. Ko singiye kubogosha. Bamukiriya None se muri kugira ngo ngire nabashiraho inyogosho nshaka. Oya. Dore unyogoshe pe. Nyogoshe izo nyogosho zose ndazizi. Unyogoshe penki. Ariko si mushaka mushaka iki ko kandi ibi byana nibyo bizatuma nibyo bizatuma Ubona nanjye ngo munyogoshe none muri abanyamahane ntabwo ngiye. Njye nkiyogoshera i Kigali iyo nde iki kiragukubise ubu mukubitiriye icyumwana abakiriya banjye mujya gutuma nanjye nacikaho kubera mwe Nawe rero wa mugore twogoshe tuve hano. Natuvira ku ntebe yo mu rugo. Naje kwicara ku. None se kari iwanyu kari iyo nyoko. Wa mugore watwogoshe tukavana cyangwa tukaja ahandi bakatwogosha. Ariko nta ndi kubogosha. Si wanyambika iki gitambaro neza kikacu. Reka nkugirire neza. Wahigama natagukandagira. Si ubundi uyu mugore yogosheraga ngahe? Ayandi si igihumbi. Angahe? Ni igihumbi. Ni makeya da. Umva. Kwe kogoshaga 500. Kanijya haraha 500. Kanijya haraha 500. Kanijya haraheraho. Uranyogoshera ku gihumbi abandi. Kanijya haraha 500. Murajya munkurikiza. Mushireho, wowe mushireho. Ego mana ya. Mama ntarenga. Muri kugenda kubera iki? Nanje nkuyeho 100 ariko muzeho. 400. Nta 400 niho zibona dutanga. None si 400. Nanje ibiciro ndabimagana. Kogoshaga 300. Banyogosheye ubusa. Warya umukati mwa. Warya umutsima. Ngo bigenze ute? Ni 500 nanje 100 ndi kuyo. 200. 200. 200. 200. Umva ntutubesha ni 200. Ni 200. Ntabwo ni 500. Ni 200. Ibiciro ndabimananduye. Ibiciro nabimananduye 20. Igiciro cya 20. Maze 20 we. 5. Igiceri cya 5 none ibiciro. Mani mwogoshe no nta mikino. Mani mutwogoshe. Mwicare hano. Njya muzi nyogoshe muranyogoshe. Umva njya ni Daihatsu. Ubu barabogoshera 5 babogosha umuriro guguraga ngahe? Kogoshaga na wiwi. Umuriro guguraga ngahe? Muranyogoshe. Ariko ibi byana muri abana. Ariko ibi byana byawe manza ari ibi. Ibi byana ni twogosheshe. Buriya mureke mbabwire mutabaye ibibwa. Mwakogoshera byawe nari bizima 5 hatabonekamo na bombo. Wakunama neza. None si ndunama. Nabana mugiye kogoshera amafaranga 5. Nje ndabyanzuye murimbwa. Izi ni imbwa. Imbwa. Ego, namagosha ni imbwa. Ugiye kunyogosha. Nyoka ni imbwa ni jya uranyogosha. Ewe mbabara ndigendeye. Imbwa toka. Hafi. Ugiye he wari Uri kuniga icucu. Kireku. Mwa mbwakazi. Izi mbwakazi. Imbwa. Kugoshanye none. Kugoshanye. Ugoshanye. Sana ngubanje. Nanjye ndakuba. Nanjye ndakubanje. Yanjye. Yanjye nawe.